kugenzura ko bidakoperwa kuko bino birakoperwa cyane icyo bita section A. Hari ikigo bambwiye cy'ikirehe gifite abanyeshuri barenga 1000. Umwana wagize make, umunyeshuri wagize make muri icyo kigo ni 87%. Mu banyeshuri iyo probability ntakubaho. Iyo ngingo gukopera nabibutsa ko abarenga 2240 bari mu baguye mu gatego ko gukopera. Ubu barimo gukanda ngo barebe amanota yabo bakababwira ngo amanota yanyu nabonetse kubera ko murakekwaho gukopera. Akose ko nibyo cyangwa ni ikibazo gikomeye kiri muri iki gihugu kandi ugasanga nk'umurenge wose nibyo kubera ko bakekwaho gukopera. Yes. Umva gukekaho gukopera ni ibintu byoroshye cyane kubera ko ni gute mwese muri lokali mwe mwandika ibisubizo mukabisiba noneho ibyo mushyizeho gishya kikaba gisa kuri mwese mu gihe cyo gukosora barabibona mwese mwasibasibye kandi icyo mwashyizeho mwese kirasa tudasuite mutamufata biga ko ari ikintu cyababuriye. So nanagiye gusubiza reka n'inkutu kugira ngo tujye bya Leontine na Ora. So abanyeshuri bakoze no mwaka none bari barabonye umuvuno bize past papers ibyo abandi ubushize bakoreyeho barabyitoza ku buryo bagiye mu kizamini bari bien armé. Ariko nanone n'amayeri yo kubikopera ni nako yiyongereye. Niba hakekwaho ibyo 2200 abo batafashe nibo benshi. Ari na mpamvu ari Kigali bakubwira bati twebwe ubwo buryo bwo gukopeza ntawe hari ubugenzuzi bucanye ku maso kuko ari mu murwa mukuru. Niyo mpamvu twe mubona tutatsindishije ko Nyarugenge baye ya nyuma. Urumva gutsindisha kuri muri Nyarugenge ni 75%. Hanyuma za Kirehe biri muri za 99 n'ibice 90 ntabwo bibaho. Akarere kose ntabwo bibaho. Ntekereza ko ubigenzo ukibona n'amaso yawe uhita ubona ko biri suspicious. Ubwo ni nesa Suspicious. Nesa nyine irabona ko yibwe ariko irabura aho uwayibye yahishingiye. Sibyo aricyo mpamvu bagomba gufata ingamba umwaka utaha bakareba. Ariko bizanagora na misango na Sam kuko akarere kose simvugiye Kirehe gusa kafite uburyo kabyumvikanaho ngo tuzakopeza abana bacu. Sibyo cyane ubwo n'umwe kubashinja ibintu oya ni ibintu birahari biravugwa. Nivuga ngo supervisors invigilators boss barabizi ko abana bo muri ako karere bagomba gufashwa gutsinda. None se ko ngabwira amazi yakoreshejwe kugira ngo mu karere kamwe abanyeshuri batsinde ku 1999 harimo na Kayonza aho batetse imitanga abo bana babonye umwanya wo kujya kwiga gutaha mu bakene urumva ku buryo bagira amanota angana kuri. None se ko njya mbona sinzi niba bigiye tukadukora exeta yabashizemo na tronc commun ko habaga hari abapolisi benshi. Oya n'uyu munsi ndagenda ku byumba umva kopeza haraho urumva bandika ku kibaho. None se bisubiza hari naho bakoresha projector invigilator ari sana afitanye n'abanyeshuri. Yego ni n'uwo muri ako karere hari abavuga ngo kandi ntibizakunda abantu ba invigilators bajye baturuka mu karere kamwe bajye gusupervisinga mu kandi. Urumva sherega ibi ntabwo amasaba ubundi cyatahita hajyaho uburyo bwo kuvuga ngo umunyeshuri ajye areba centre azakora nashaka yimukira mu kandi karere ajye gukorerayo. Si ahantu baba bari boarding ibyo nisange kureba nibagarure usanga uruhande Kigali ibikoperwa ku buryo uzakorera mu karere ka Rwamagana ku ishuri ryitwa runaka baguha igihe cyo kuzajya batanga igihe usanga uri kumwe na mondo utazi byaba ari byiza. Umva rero Sam sibyo section A kubera ariyo yiganje mera birabazo bya hitamo igisubizo kiricyo ABCDE bongere nesa yemere tugaruke kuri gakondo yacu Nyarwanda mubazi ibibazo umwana uyu mubaza ngo haryangira icupa ubona ari uburungo ndabona ari ubururu ngo hitamo juru hano ngo n'ubururu bwijiri hitamo igisubizo cya nyacyo hitamo igisubizo cya nyacyo bira bintu ntabwo bigeze. So hanyuma ubwo ibintu byari bibiri ndumva nabisubije yego wabisubije rwose yego hanyuma tujye ku yindi dosiye. Yego reka turebe kuri dosiye rero guhemba abana bahize abandi.